Gitondo arira heza we? Ahaririye hafi aho ngaho se ko nta kibazo. Ariko ahangaha wabeke. Ntaririye hafi aho. Anta, ariko muzi no guteka, nta kijumba kumva kimeze. Ntacyo yateketse kabisa, ariko ndaba igitsuri usabye Yesu n'ubu wari wabona ndi iwawe. Ariko kuva kera kose abantu barasangira. Ikijumba kimeze gute ngiheruka kera cyane kubwa Rudahigwa nkiri umwana. Noneho usanga hari ikijumba cyumutse, ukakisomeza amata, ateka n'inombe y'isugi. Bya kera byari biryoshye. Ni uburyo utaha. Ubwazo ubu nsanzwe mvugana nawe ndi kurya. Amayega buriya abaturanyi iyo bagiranye akantu k'akabazo ntabwo ari ngombwa ngo bakareke kari no gutyo. Buriya twakomeza nyamara tukazajya tuganira gake gake, umubano wagaruka. Amanyirashana nta kintu gupfa. Ushaka kugarura umubano se ku buryo byanjye? Ariko gusangira n'umuco nyarwanda nawe urabizi. Yari gukorera. Baniyemo ngewe. Usanga ko nkora no mu tuboga kagira henshi ujya. Mwagiye muhahari mwajya mwumva musangana ayandi muyasambanira mutagira gutya ngo Narumiwe ndahora. Umwe w'iki? None se uyu niwe usigaye yarakwinjiye? Umuhungu wanjye waramwirukanye. Mwinjira se ni umuzinga. None se Zebedeli ari he? Umugore. Umuhungu wanjye Zebedeli ari he? Umuntu araza amazina akabaza nawe ngo Zebedeli si ubwo izina wabasanga. Ese gusangira n'umutungo. None se ni iwawe? Iwawe ni hariya. Nese. Nimwe musenya ingo z'abandi. Uzageza ubu. Umuhungu wanjye ari he? Umuntu usanga abantu. Umuhungu wanjye ari hehe? Ese utangiye no gutesha abantu apeti ubaza umuhungu. None Ubu ni umuhungu. Ajya nka bya bindi wakoreye iwawe wanjye. Umuhungu wanjye azajya ahaha mwe murye. Umuhungu wawe se noneho ubwiwe n'iki se ko ariwe wabihaje kiriya kizi guhaha? Kuki se atazi guhaha? Ubizi ute se wuba muri uru rugo wajya umbaza ujya ubizi. N'ubundi ni umuhungu wanjye ibihaha, reka nibure. Nakora akandi kajumba. N'ubundi ni umuhungu wanjye ibihaha. Abana moto mbabona Ngiye nabi. kugaburira abagabo b'abandi. Umuntu umeze nk'umuzinga wuzuye ibinyama. Mutuba se ni ibihe? Arya umuswa. Ego. Agatsinda kizi no guteka ibijumba neza. Uzi aricyo cyabitetse nuko twacyagiye gusinda. Uyu ni umuhungu wanjye wabitetse. Murangije murabirya n'ihabara yawe. Ante nari ngiye kubazanira agatebe ngo mwicare. Kuko wicaye hasi se mbona uri umusinzi. Inda mpungirije. Zebedeli yasinze araryamye. Inda mpungirije. Ariko uko mujya mumvugisha ntari kurya, ko nako ko mutajya mumvugisha ntari kurya, mwareba ndi kurya mukamvugisha. Ntunganye niba wabihaye. Wajya wenyine gusa uzihamba. Ibyo uzagushyingura si ibyo duturanye. Umugore wo kuri iryo sambu. Ari ibisambo gusa. Uzaba umunywi, ukunde byeri, ukunde ibiryo. Kera ba mama na bakinywa ntabwo baryaga. Abakuntu cyane. Bararyaga, baranywaga gusa ibiryo ntibabirye. None kizagira kunywa, kigire kurya. Kizafatwa. Ntacyo ubundi waba uzi utera intambara muri uru rugo, wowe nta rugo ugira, nta rugo ugira. Yego, hano ku muhungu wanjye. Ariko ubu barakene ngombwa kuza kumpagarara hejuru. Nese agatesha umuntu usangira n'umukazana akamutesha n'ibyo yaririwe, ubwo se wowe uri umuntu. Ahubwo nabyo nabibaka. Umuhungu wanjye. Birasaba nawe yaragowe ntongere kumugabanya. Nibyo byari bikuzanye isano muri uru rugo. Urusambo gusa. Mukazana. Kandi kino abuzukuru wanjye wenda baza kuza bakabarya. Nkabona mwese Nzagera mu nzu, nzagera mu nzu. Byankoreye ndabizi, ubu ntabwo Abuzukuru wanjye. ujya kuza kuca ubu iki ngiki cyo kiri mu nzu.